yo kubijyanye n'abantu bagenda ariko no mu masaha ashobora kurenga ayateganyijwe niba bavuze bati sambiri umuntu wese abiyageze mu rugo gasanga haruvuye mu kazi sambiri haruri mu zindi gahunda sambiri ari mu muhanda haru watinze ku murongo sambiri musanze mu muhanda aho bimeze biti bati kose batubuza kugenda wagira ngo uri nyakuye baragutangiriye bate warengeje isaha hanyiza katuraza muri stade nibyo koko abantu bari muri stade afande ndagira nkubwire ko ikintu cya stade cyabaye stade icya mbere nuko nkuko bivuga abantu barabibaza cyangwa bakaduhamagara umuntu araguhamagara nijoro nk'ubu ngira ngo isambiri ziraburi minota hafi nk'umunani aguhamagara nyuma ya sambiri bamuhagaritse njye mbyita nuko polisi muhagaritse kuko ntawe polisi ivuga ngo irafashe nabo bari muri stade babyita yuko bafunzwe kandi batafunzwe ntabwo polisi ifungira muri stade birazwi neza yuko stade atari ahantu ho gufungirwa ubundi ni ahantu hakinirwa imikino ngororamubiri cyangwa se imipira ubu rero kubera ko niyo mikino itanahari cyangwa nayo masaha niyo yabihari bataba dukorera akazi ko kureba abagenda mu muhanda amasaha yarenze nta mikino yabihari tuzifashisha kugira ngo nyine duhuze abanyarwanda bari mu gace runaka tubumve tubatega amatwi tubigishe tubagire inama cyangwa nyine abakwiye guhanwa abantu nijoro uko bigenda nuko ubu polisi batangiye kujya mu muhanda n'ubundi ku manywa bihari ariko noneho tukavuga tuti abagana za Kicukiro bigaragara ko barenze batubahirije amabwiriza barahurira kuri IPRC abagana Gisozi cyangwa hehe Kagugu barahurira Iyerika urwo ni urugero cyangwa nako binameze abandi bajya Kimironko barahurira Iremera abandi barahurira Nyamirambo impamvu bitera nuko iyo ari nijoro abo bantu bakaza ku bwinshi icya mbere ni uko polisi iraguhagarika ni inshingano yahawe ifitiye ububasha iyo iguhagaritse igomba kukubaza ibintu bibiri urava hehe urajya hehe icya gatatu wagenzwaga n'iki ku bantu rero bari mu kazi gatandukanye ndeka ndahera ku bantu bajya bagenda bakajya bataha bwije muri za gare ku buryo wenda batinze kubona imodoka ndagira nkubwire yuko abo bantu dushinzwe kubafasha tukabona yuko abantu batinze muri gare imodoka zabaye nkeya urabizi ko hari n'ikibazo cy'uko bagomba kugenda muri bakeye abo bantu barafashwa nta modoka zishobora gufatwa icya kabiri ni abantu bari muri serivisi zitandukanye zizwi yuko abantu bashobora kuba bakora bakarenza amasaha nta n'amasaha banafite ubona kugira ngo abantu bakorera ibitaro amasaha urabyumva abaganga abahinduranya abavuye butinze abajya gushaka izo serivisi bwije nyuma y'ayo masaha urwaye ibyo birumvikana ariko noneho iyo bahuriye mu muhanda urwo rujya n'uruza rw'abantu reba rero noneho umupolisi yatangiye kubaza buri umwe akamwumva akamutega amatwi uko byagenda bakagenda bagatera umurongo bakava ngaho bakagera Kimihurura cyangwa bakagera Kimironko ntabwo bishoboka niyo mpamvu rero uvuga uti abantu na bya bindi byo kugira ngo bya social distancing kuko ikibazo kivuka yuko buri mwe uhagaze mu modoka akabona utsinze kumugeraho ava mu modoka akaza yegera umupolisi none amubaza reba rero abapolisi babiri cyangwa batatu cyangwa bane bari aho ngaho imodoka ijana cyangwa ijana mirongo itanu cyangwa mirongo irindwi cyangwa mirongo itanu batangiye kuza bakegera umupolisi batangiye kumubaza kugira ngo abumve ntabwo bishoboka ariko noneho aho imbogamizi iri ni wenda iterwa n'imyumvire nuko bakubwira bati hano uradukerereje nyumva niyo bagiye aho ngaho kugira ngo basangeyo uradukerereje ariko abantu nibo bakererewe kuko bageze mu muhanda isambiri bahawe zarenze reka rero tujye dutangirira aho ngaho umuntu iyo yikerereje agashaka polisi ko imenyarikiriza urumva ko ari contradiction cyangwa se birahabanye ntaho bihuriye wewe wikerereje ariko urashaka polisi ko ikunyarikiriza ntabwo nzi ko abantu bajya bakererwa ubu batwumva kuri radio cyangwa sinzi uburyo biri bubagereho ariko urumva buri gihe ikibazo gitangirana nawe ntabwo gitangirana na polisi uretse ko nta n'icyo kibazo twebwe dufite cyangwa twumva dufite n'abaturage buri gihe ikibazo gitangirana nawe niba atari ari agapfukamunwa ufatiwe niwe watangiye kutakambara ntabwo polisi yakuye mu rugo ngo reka kukwambara agapfukamunwa ntabwo niba wakerewe mu muhanda wihangane gatoya ibyo bibazo ni ibibazo bikomeye batubaza cyane tubisobanure niba wakerewe mu muhanda ukaba wakererewe
ukagera kuri polisi ngo ngo giye ndihuta nabo bishoboka kuko wakererewe iyo ba wihuta uba wagiye ariko rero noneho nta nubwo uzatanga impamvu ivuga ngo ngewe ndeka nigendere oya icyo dukora rero turavuta mwese mwakererewe tuyende duhurire hariya hanyuma ubwo birumvikana n'imwe dukazi baziza so iyo ngewe nkutegereje nkategereza abantu ngo baze uravuga twareye muri stadi twakererewe none uragiye rero utangiye uburyo bwo kubumva numwe umwe kugira ngo umwumve nawe akubwire wajyagahe wavagahe kuki utakoze ibi muranaganira ega turanaganira abaturage hariya turaganira tukigisha abo bumva yuko nyine ari ikibazo cy'imyumvire mikeya abumva ko ari intege nkeya abumva ko atari kugena gahunda neza isambire zigiye kugera urasohotse ugiye kugura umuti muri farumasi urasohotse ugiye kugura umugati isambire zigiye kugera waguze mbere uwo muti niwe waguze wabaye woroheje uti ariko reka isambire zigere niba ari jansi none nsoke mvuye ngiye kugura umuti urumva abaturage bakwiye kumva iyi gahunda uko imeze bakumva amabwiriza uko ameze kuyashyira mu bikorwa biroroshye cyane kandi niyo mpamvu inzego zitandukanye ziyasobanura dukurikije uko mubitubwiye rero abantu ntabwo barara muri stade niba numvise neza ariko bajyamo kugira ngo bumvwe hanyuma bigishwe cyane rwose polisi yarangiza bagataha nayo igataha ahubwo ikibazo babasha kuba bati twebwe tugire vuba twihute ntangirira vuba nigendere kandi ari we wikerereje iki kintu reka tucyumvikaneho ndetse reka mbanze nkubwire ko hari n'abantu bakwiye kuba bakora nyine bazwi ko bakora amasaha ariko mwahagara aho ngaho mwahura wamubaza ukumva ntavuga avuga ibintu byerekeranye n'ibyo akora ubundi yakabaye mu by'ukuri atanga ibisobanuro kanya bikumvikana iyo urumva rero arimo kwijinganya arimo kureba uburyo agerageza kugira ngo ashakishe amagambo yagatanze ibisobanuro byenda kumera nka cya gihe cyaguma mu rugo umuntu yirirwanaga igitoki yakiguza akakirirwana mu modoka mwahuriye Nyamirambo ati mvuye guhaha mwahuriye Kimironko ati mvuye guhaha mwahuriye Kimihurura ati mvuye guhaha n'uwo agafata ikarita y'akazi gusa akagenda murabizi ko no gusurana bitemewe ariko yakubwira bikagaragara yuko mu by'ukuri ntabwo urumva ufite amakenga urumva hano icyo tugomba kwiga gikomeye cyane ni ukugira amakenga kugira amakenga y'abaturage cyane cyane ukurikije ubunararibonye cyangwa experience wagize muri ibihe uburyo bikomeye urumva rero iyo ugize amakenga aho ibibazo kuri we biratangiye waravuga atari ko subwo kuki utanyemera nawe ukavuga uti igendo ryari nkumva ukumva rero ntabyumva ariko rero ikibazo gihari kigomba kumvikana abantu nibumve neza amabwiriza icya kabiri abantu nibumve neza ko polisi itanze kubagora ahubwo ibyo ikora yabikora mu nyungu zabo muri rusange n'iz'igihugu nta kindi kibazo rero kumva abaturage dufitanye nabo cyangwa nabo nta n'ikibazo bakwiye kugirana na polisi n'ibyo akanya gatoya nanyuma usanga no kuri mbuga nkoranyambaga n'abantu cyane ibyo bavuga mu by'ukuri nta kibazo kigaragara nyine uretse yuko ibyo babyita imbogamizi ariko byose ni covid ntabwo ari polisi.